Papa yari yabanje kumwinginga, amubwira ati: "Mbabarira ntwarire umugore n'abana, byibuze ubahishe." Aranga. Noneho ngiye maze kubona ko iwacu bose bashize, uwo musaza wari umpishe witwaga Vitali arambwira ati: "Nzigiyimfura afite imbaraga, niwe uyoboye Interahamwe zose z'i Nyanza. Mwandikire umutere imbabazi, wenda ari bukugirire impuhwe azagutware." Ampa urupapuro n'ikaramu, ndandika ntera imbabazi. Ndamubwira nti: "Yewe, papa baramwishe, mama baramwishe, ba kiki bose barabishe, abantu bose barabishe, nsigaye jyenyine, nanjye narazutse, mbabarira uze untware." Aho kugira ngo aze kuntwara, yohereza igitero cyiza kunyica. Umusaza abibonye aza yirukanka ati: "Yohereje abantu bankurikiye." Araza arampisha. Mu by'ukuri inkuru ntitwazirangiza, ariko twamaze igihe aho. Inkotanyi ziza gufata Gatagara, njye sinanabimenya yuko zafashe Gatagara. Abo bantu bari bampishe barahunga, bigira ku.